Impamba y'inzara ndayigirane koko. Umva. Mufite umuti w'icyuma. Ugushatse kumva ko ndubunye amafuti ngiye. Ibyo mvuze. Tere suto ngire gute bikane. Ariko ari umva. Reka nkubwire. Uramutse umwunzi. Mu buzima bwanjye ntabwo kumva. Arise ntago ndumukobwa ubonetse wese. Nge naramwigogotoye ubu ntagazongera kumenya. Yego ye. Gusa mahoro tota. Nshobora kuruhuka ibi bigera ku zindi mu narakubwiye ngo rongora nyiramana umumara agahinda umumara irungu ibintu byose Ferdinand ko yagomba gukora ubikore ariko ubwo ubona utica umuco kandi na kera na kare umukobwa ungana kuriya iyo yapfakaraga akiri muto umugabo usigaye mu rugo yasigaraga yita ku muryango ariko wowe ntabwo nzi byawe nawe niriweho niko mugiramana yabuze I'm going to go to the house. Kante nibi byo nabakureye byose bitarabanyuze ngo mwishime rekura nigendere urumva aho kugira ngo umuti buzaturikire muri uru rugo ko ngiye nabaho kandi ubuzima bugakomeza Esther koko uragiye wambabare Esther nugende koko Stay nyine ngiye kumva mama ari kumbeshyera ari kubenshya ngo ni ngiye watumye agenda ariko tuza utubwire neza ngo bimeze bite Este nokuri nyiramana yabuze ngo iki nyiramana twamubuze none se mwaguye niki ko yabuze cyagenze bite se ubundi umva yabuze none se ni gute yaba yagize ahajya akagenda akamara umunsi wose ntahagaruke kandi ibyangombwa byose yabisize nyiramana yarafite ibibazo ariko nyiramana siko uriya mukecuru nari nzi ko atakimeze nk'uko yari ameze koko numvaga yarahindutse ahinduka uko bwije uko bukeye niko ahubwo byiyongera mu maherezo se buriya azaba yayo umva nkubwire Este hari igihe antera umujinya sha nkumva nasingira urutugu nkaruruma neza nkarukuraho uguzi ko ngeze noneho igihe mba numva nana kwigendera wasanga byamurenze akaba yagiye Ese ushaka kuvuga ko sinyiramana yagiye kwiyahura baba we ibaze nyiramana yiyahuye no kuri kimana Ich schon mal kurz hier bei dir, Digga.
ahubwo dufashe muyobo nyiramana n'ukuri yabuze ahubwo ndumva atari gusa ibiko babitangiye kunguka buriya se koko n'ahantu yajyaga ajya atambwiye buriya yagize ikibazo gikomeye uriya mwana w'umukobwa rwose mwiri buri kure kuko nyiramana yabuze Really, what is it? Aha, look at that. Umva nkubwire ndakwingize n'ujye umbona ujye ushaka handuca urumva neza mbabariye ko ubwa mbere n'ubwa nyuma ntabwo nzongera kumukosereza mbega ndetse nshaka gukora amaso yanjye ahubwo reka nigendere nunyanga ndahita niyahura ntacyo nari maze kuri iyi si nguyahura ubwo nagutangire se ahubwo genda wamugiriye neza habona n'amahoro umva genda aho udasanga n'urupfu rw'isi yoruka kwanga ahubwo ndeka njye mutunde ku ntuzo mu cyanjye wambabare ari nuko njanje koko ibintu byose nagukoreye amabiswi yose nakuzaniye ibishyimbo byose butike abandi nyitunda byo kuzana n'umuceri ari urambabaje urukundo rwanjye rwa mbere umwana wanjye murambwira ahantu yagiye n'ibishoboka umwana wanjye nari mufite ari umukazamwe nkamufata nk'umwana wanjye murambwira ahantu arituza nta kibazo mbabarira cyane nawe wiyamye nta kintu nyiramana yabaye ubundi se wazanywe n'iki mu rugo rwanjye ugira ukuntu wanyikishirije umwana kugira ngo usimbure ku buyobozi ugira ukuntu umukazana wanjye urimo kumushinyagurira ubwo ese bundi wowe mupfishyira ko ari umumarayika tuza mureke ibyo tubirekereke ibyo niko esite nyiramana yabaye kuko ashaka kwiyahura ntabwo rwose yambwiye ko aziyahura ariko nyiramana yari afite n'ikibazo muri uru rugo yarabivuga neza yaragifite niyo mpamvu ibyo byo kwiyahura ntiyabimbwiye si nk'ibyo byose se na nyiramana nyiramana urambwira ubu ntimwumbwire nyine ibibazo bye byose kandi urupfu rurarumbwira urupfu ndagatangaye ukuntu wahora kuvuga ngo ni habara ry'umugabo wawe ubwo uva wamuha gutuza byagenze gucurera ariko umukecuru gira gutuza kuba ari wowe ntibivuze gukora icyo ushaka cyose aha ni iwanjye ntabwo mugomba guhana mwenda niyo byaturutse no mu rugo rwanyu ni mwebwe wenda ntabwo mubabaza Ni byaturutse mu rugo rwa ke ukose ni bikira ukose uyu mukecuru mu mutumba ariko urane ngayo urare bicanga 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 ariko urane
umenye ko nta muntu ufite uruhare kugira ngo uriya mukobwa we yarira cyane wumvise njyewe ndabona ibi byose munyaneza byihisha inyuma ubonye ngo mubwire ngo arongore uriya mugore yange kandi umugore upfaka yangana kuriya nibura umugabo wo mu rugo ari we ufashe umuryango kugira ngo mubwire ko agomba kugira ngo nyungu umuntu w'umubyeyi ubwire umwana we ngo najye guhungura umuntu si icyo gihe biracyariho koko ni umuco umuco ni uwawe mutawutaza umuco n'umuryango ibyo ngibyo rwose birimo biri muri ibyo nyiramana ntabwo yashakaga gutungwa nawe nciye nk'amabe ariko se twahuriye ngo nyamukabyara kuri muri kiko ariko se mama wara cyane muri ibyo nyiramana ntiyabona ntabwo nyamukabyara